Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аминь, аминь. Субирам. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Мбонь ни ките гере за куринге. Его. Нумханга. Ичинди, кодибину нине. Нумханга. Ичинди канди. Кубузи жизнь, вука канду муку. Чем вука не бдешь, вука бдяла бдинч. Акора. Ахона угаву муку на тут табизи. Каву муку на табизи. На угомнганга, не сенда мнганга. На угомнганга нонди даму кунда. Эг. Арико. Муку ндери чирер. Ху мура, харим хам вариуэ. Ху мура, харим хам вариуэ. Wibukika hakomeye hava makoma humura hari mpamva ari wowe Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri na mahoro ikaze kuri 10 to 10 TV ni Aruna Biu basuhuza ndizera ko mwagize inangiro z'umwaka nziza ndi kumwe n'umwana w'umukobwa waje kutusura waje kutureba ufite ubutumwa abazaniye amakuru yawe meza bitwa nde bitwa Ange Mutesi Wase Ange Mutesi Wase waturutse hehe kuki uyu munsi wahisemo gusura 10 to 10 TV naturutse igicumbi uyu munsi nahisemo gusura 10 to 10 kubera ko hari ubutumwa nashakaga kubaha nashakaga kubagezaho impano yanjye yego Ange uri mu Kristo yego usengera he adepedi adepel ubwo ni adepel muri gicumbi ngo birumvikana rurembo rw'amajyaruguru uti utuzaniye ubutumwa n'ubuhanuzi ni imana imeze ite y'umwuka cyangwa y'umubiri isanzwe ni ntabwo ari ubuhanuzi ariko buriya tunahanura mu buryo ahantu bahanura mu buryo butandukanye yego hari ababinyuza mu magambo no mu ndirimbo ehe ubwo njye ni mu ndirimbo yego yego uraririmba yego usanzwe uririmba Ye muri korari. Yego. Ikadusuze bagenzi bawe muri nimba na muri korari. Ndabashoshye. Rero wafashe urugendo rurerure uza kudusura no kutureba uje kutwereka impano yawe muri rusange. Naguhaye umwanya ngo uririmbe. Bari uko mwakira baririmbye bivuga baririmba ubwo umwanya niwe kugira ngo turirimbe twumve koko niba ufite impano twagiye. Ya waruzi yuko abamenye imana. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Аллилуйя. Аминь. Аллилуйя. Аминь, аминь. Субирам. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Я варюзию кава минимана. Вада пфагупфа, гупфа варарама. Аминь. Йо, ниндиримба, мы кое-что ниндиримба, чанга ни яве. Николас Янджи. Эй. Ваихим джагуте. Кудирангу меняго, вгенго, я варюзико, аба минимана, вада пфагупфа, ахубго варама. Нигитекерезо, чажемо, нумвако, Hari abantu benshi bavuga ngo ubundi kumenya Imana bimaze iki? Yego. Kandi bati se ubundi umuntu amenya Imana bimufasha iki? Ariko abazi Imana nyine bakomeza kubaho ibihe byose n'ibyabigoye. Hari imirimo y'Imana nawe ufite se? Yego. Meze gute wenda wadusanyizeho gatoya Ange ni muntu ki mu by'agakiza no mu buzima busanzwe akugira ngo dukomeze tunumva ko muri imbyi turi kumwe koko hari imirimo Imana yamukoreye. Anje ni muntu ki wenda hari wabyibaza anje njyewe ndi anje yego
Imana yakoreye ibintu byinshi cyane yarinze urupfu mu kamu kiza mu gihe abandi babonaga ko bidashoboka yego urwaye indwara ikomeye akaza kuyimenya koroherwa ubwo harya so koroherwa iyo utakize burundu uba worohewe yego ariko n'umuntu aba ngihumeka ugeze kurwara hiki barandoze sure se baguhora iki umwana nkawe koko babaguhora iki harya buriya amafaranga ufite oya nta amafaranga ngira nta umugabo wabandi wari watwaye umugabo wehoye ese arukurwa abandi bari wasenye bagusizaga iki baguhoraga iki ntabwo namenya ngo banzizaga iki ariko buri umuntu iyo yapanze kukugira nabi nyine ntagareba ngo wenda hari icyo aguhora abikora we ku giti cye nyine yego icyo gihe bari bakuroze iki barandoze ndabyimba ndabyimba cyane nza kuruka imiserebanya urayizi ndayizi narayirutse icumi Mvamo nyine ndayiruka none se kubivuga nkaho ntacyabaye kundi uri kubivuga rwose wagira ngo ni story ntabwo nyine umuntu ntabwo ari story uretse ko narangije kubifata nk'amateka ntabwo nkibifata nk'ibintu bihoraho mbifata nk'amateka nyine nk'ibintu byabayeho yego kundi bituga rwose wagira ngo ntabwo byigeze biba habe namba ya byabayeho 2010 2019 gutyo yego nukuza gukira bigenze gute baramvuje nyine cyangwa wararirimbye urakira abaye na kumenya ko ufite imana hari umubyeyi wo mu wacu uvura do dusengana yego yego nyine bamenye ko urwaye ni story ndende gusa niyo wamvuye ndakira yego none se wanje kuririmba tubi kuririmba muri korali ubikomora kuri nde ubikura hehe cyangwa ni kimwe mu bigize ubuzima bwawe muri rusange ntabwo wenda navuga ngo hari uwo mbikuraho ariko nyine mu makera mbwiye ko yaririmbaga muri korali nawe anangisha no kuririmba dukorasi turirimba nyine two baririmbaga kera yego ariko ntabwo nyine byaraje gutyo nange numva ndabikoze kuko numvaga bindimo yego Ange turirimbire ku ndirimbo mama yakwigishije yego tubone gukomeza tuganira ariko kuririmba biraza kuba byinshi kuruta kuganira kuko uri umuririmbyi kandi ko abaririmbyi bivuga umwanya ni wawe yego hari ni agakorasi k'igiswahili n'ikinyarwanda yego niko mama yanyigishije kitwa Sayuni yego Sayuni, oh Sayuni, Sayuni, oh Sayuni, nina imani kwamba nitafika, nina imani kwamba nitafika, Sayuni. Mbinguni, oh mbinguni, mbinguni, oh mbinguni, nina imani kwamba nitafika, nina imani kwamba nitafika, mbinguni, mnijuru, oh mnijuru, Mnijuru, oh mnijuru, difuza cyane rwose kuzagera, difuza cyane rwose kuzagera, mnijuru. Naka. Wow. Ese kuri kuririmba nijwi rituje, n'ubwitonzi cyangwa ni bimwe by'abakobwa ngo umwari ni uwitonda kandi akagira n'isoni. Ntabwo ari byo amagiripe ukuntu yego uririmba muri iryo jwi rituje ringana gutyo riri hasi cyangwa ntabwo riri hasi cyane ariko narwo indirimbo iri hejuru cyane yego riri modiri so uburirimbyi bwawe bumaze kugera kuki hari indirimbo wakoze hari izo wanditse ese wandika indirimbo zimeze gute wibanda ku buzima bumeze gute kuko ndabona nubwo nakwise umwana ariko urakuze ntabwo watuma umugati ngo utore ibuye nanone bimeze gute muri rusange tuganirizeho hari
indirimbo zo nandika ariko hari nimwe yo nakoze muri izo ngizo yego yego maze kwandika izingana gute ni nyinshi mhm yenda hagati ya 40 na 50 gutyo kare nyinshi yego aha wandika indirimbo zimeze gute indirimbo zo ku anyimana no kwisi nokuye indirimbo z'Imana nyine zo kwisingiza no kugeranya yego yego kuki bahitemo Imana nuririmba urukundo wenda ngo shire wa mubwira imitoma ko mukunda yego niba umufite cyangwa ushimire mama wawe cyangwa ushimire abarimo bakwigishije ugahitamo kwirimba indirimbo z'Imana kandi ahuri ari kure cyo ni cyambere ndetse nabantu muri iminsi batumva cyangwa hari benshi badaha umwanya izo ndirimbo zo kwemera no guhimbaza Imana yego baba byumva nyine bihitira ngimpamvu nabihisemo yego nuko Imana iruta ibyo byose mhm irabiruta cyane kandi ndayikunda yego kuba umuntu ukunda ugomba kumuha ibikurimo ibyo ukunda nyine bigushimisha nyine nawe ukabeho umuntu ukunda nimba rero Imana nyikunda cyane nange nahisemo kuyeha kugaragariza isi yose ko nyikunda yego kundi Imana cyane cyane iririmbire twumve kuyikunda pe ene duhere kuri yo ngiyo wanditse cyangwa kuyo wasohoye yego kugira ngo twumve uko bimeze yego ndahera kuri yo ngiyo yo yasohotse yego yitwa ngiki kuki yitwa byose ni wowe yego wayikoreye hehe ndayikoreye byumva muri TVV studio allo studio yego yego twagiye umwanya no wawe yego yitwa byose ni wowe bikomokaho yego yego Mm. Yo seniwe bikomokaho. Yo seniwe bikomokaho. Ibimirande tena wazi bimbaze zina jawe. Mugitondo nanijoro. Yo seniwe bikomokaho. Yo seniwe bikomokaho. Ibimirande tena wazi bimbaze zina jawe. Mugitondo nanijoro. Ubwi mwiza mana ushobo rabyose mukiza ubuntu gira urahebuje nawe mwahwana mwisino mwijuru byo se ni wowe bikomokaho byo se ni wowe bikomokaho ibimirande tena mazi bihimbaze zina ryawe mugitondo nanijoro mukiza niwe dukesha ubuzima dufite haba kumanywa cyangwa nishoyo tuzagushima uko bikwiye mukiza niwe dukesha ubuzima dufite haba kumanywa cyangwa nijoro tuzagushima uko bikwiye yo se ni wowe bikomokaho yo se ni wowe bikomokaho ibimirande tena mazi bimbaze zina ryawe mugitondo nanijoro wow komerezaho komeza rwose nuruhuke umwanya nuwawe werekana uko ufite impano kandi ko hari n'ikimana yashyize muri wowe ubundi twigire mu ijuru turi ku isi twagiye komerezaho yego mm. hari yindi yangiyo ntagira soka ariko nyine narayanditse yego itwa humura kubera iki humura
kubera abantu benshi bari guca baca mu bintu bigoye bakeneye ihumure natwe twese nyine nawe kandi nanjye yego dukeneye nyine ihumure rituruka ku mana kugira ngo twumve ko nyine tutari twenyine none twariva niba uri guca mu bibazo nanjye ngaba ndi kubicamo ubwo ihumure wabugiye kuma nakwemeza n'icyo kuri nakwemezwa n'icyo kuri ribumumurize kandi nawe mbizi kuri guca mu bibazo kwizera kwizera ufite ukwizera yego niyo yaba ari agaheneka kubwiye kati umva humura wagira ukwizera kuko wavuze uti hari uwo waba wabisabye nyine uwaba wabisabye akaguha yego yaba ari utanze yuko nyine ugomba kugira icyizere nyine cy'uko ahari nyine ngaho duhumurize rero yego yitwa humura yego yego humura hari impamvu ari wowe Humura hari impamvu ari wowe wibuke kakomeye hava makoma humura hari impamvu ari wowe humura hari impamvu ari wowe humura hari impamvu ari wowe Wibuke kakomeye hava makoma humura hari impamvu ari wowe nubwo wababazwa ukanashavuzwa humura komera ushikame wibuke kibikomeye bicumbike byoroshye humura Hari impamvu ari wowe humura umuhozi ari hafi yawe ubwoba bushire wegukangwa n'imitonomo y'intare humura kumera shikama humura hari impamvu ari wowe humura Hari impamvu ari wowe humura hari impamvu ari wowe wibuke kakomeye hava makoma humura hari impamvu ari wowe Dawidi yarakeneye ibuye rimwe gusa ngo atsinde urugamba Abisirayeli bari bakeneye igitangaza kimwe gusa ngo baneshe uburetwa bwa Farawo. Humura hari impamvu ari wowe. Humura hari impamvu ari wowe. Wibuke kakomeye hava makoma. Humura hari impamvu ari wowe humura hari impamvu ari wowe humura hari impamvu ari wowe wibuke kakomeye hava makoma humura hari impamvu ari wowe amen Kuki hakomeye ariho hava makoma ko kantu gashatse kuvuga iki? Gashatse kuvuga ko wihanganye akamishashi. Bye bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko iyo wihanganye nyine ishashi ubundi mu Kinyarwanda abari tungurite ryabyara nyine. Kuvuga ngo aho bidashoboka nyine birashoboka. Yego. Okay. Anje. Uyu munsi mu muziki w'abaririmba indirimbo zo kunywa no guhimbaza Imana hari benshi barimo batandukanye. Hari Imbonyi, hari Arene Gahongayire, hari Tewo bose babireba, hari Amukare muri ADPR. Nibandi muri bo bikitegerezo kuri wowe. Ni mpamvu ki ari ikitegerezo kuri wowe? Imbonyi ni ikitegerezo kuri nge. Yego. Numuhanga. Ikindi akora ibintu nyine n'umuhanga ikindi kandi
kubuzije ikintu uvuga kandi umukunda cyo mvuga nyibyesho ubwo byawe byinshi akora aho nabo abo mukunda tutabizi kawo mukunda atabizi nago mwanga ntese ndamwanga nago mwanga nundi ndamukunda yego ariko umukundira iki rero nkunda ibyo akora ubyo bikora ubuhanga buba burimo ndetse n'ubutumwa atanga byo mwihari ku butumwa atanga yego karimboke kamwe kari hafi yego nzibye nibwire nta kibazo pe nindushaka kugira ubwiza ukene icyubahiro ngaho nagende abishakishe gukora ibyiza ubudacogoya we niyite ku maso y'abantu kuko ubwabo nibamukunda ko yite ku izina mwita kuko ndi Imana yamuremye nindushaka kugira ubwiza ukeneye icyubahiro ngaho nagende abishakishe gukora ibyiza ubudacogoya we niyite ku maso y'abantu kuko ubwabo nibamukunda ahubwo yite ku izina mwita kuko ndi Imana yamuremye ngaho mugende mubwira abababaye muhumurize abakomeretse mubabwire bose barebe dufite Imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwivata idukuramo iratweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranye ubugingo ngaho mugende mubwira abababaye muhumurize abakomeretse mubabwire baze barebe dufite Imana itagihinduka ngaho ngwino uhagarare ku munara utegereze icyo nzavuga wimira amajwi yose ya Satani uhore witoza gukiranuka genda usenge wongere usenge utandukanye gusenga kwawe kuko ariho nzagukiriza ndatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe ngaho mugende mubwira abababaye muhumurize abakomeretse mubabwire baze barebe dufite Imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwifata idukuramo iratweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranye ubugingo amen amen Ange turi kugana ku musozo niki wasaba abakurikiye Ten to Ten TV ndetse natubwire imbogamizi uhura nazo mu kazi kawe ka buri munsi k'umuziki ndetse nawe wifuza kugera n'ubutumwa wasigira urubyiruko cyangwa abana b'abakobwa nkawe bari muri ADPR nkawe hari benshi bari kubivamo bati ADPR ni abaturage se koko ni abaturage oya si abaturage ariko niko bibonwa ariko sibyo ntago ari byo ADPR si abaturage ahubwo ni abantu bagerageza kugendera ku muco okay ako kantu shyizemo niko kabe aha niki rero wasaba abantu bagukurikiye cyangwa bagukurikiranye
Nicyo nasaba abantu bankurikiye. Mhm. Baguha amanota icya mbere. Ba bampa amanota nyine bambwire mba mbishoboye cyane abishoboye ariko kubera Imana ndabishoboye. Yego. Ntabwo ndabishoboye cyane ahubwo. Ubwo rero abo cyane cyane nababwira nuko ngende mu rugendo ndi gutangira. Haraho nkeneye kugera kuva igicumi ngera i Kigali ni kure. Yego. Kubona studio birangora. Ariko izo ni zimwe mu mbogamizi nyine. Yego. Nyine bansabire ku Mana. Imana imfashe nyine ibintu bigende neza bizaciye mu nyine nanjye mbafashe nyine kwegera Imana dukomezanye mu rugendo. Yego. Rwo kwegera Imana. Yego. Yego. Mbo, ushaka kuzakora umuziki w'umwuga cyangwa hari utundi tundi tw'amasomo wize wenda cyangwa uri kwiga ushaka kuzakurikira? Ya ntabwo iki kibazo kirakomeye. Ariko umuziki ngomba kuwukora nyine. Yego. Nkawukora nyine. Nkawukora. Ubwo ngira ngo wenda umuntu uri kureba mu maso yanjye abonye icyo mvuze nkawukora. Nkawukora nyine. Cyane nyine nkashyiramo imbaraga zishoboka. Nkawukora nkatanga ubutumwa nkabugeza kure hashoboka. Yego. Anje wakoze cyane rero Imana iguhe umugisha kandi Imana ikuhe n'usubira mu rugo naho utahandizira ko n'abakunzi ba Tent Tent TV hari icyo bakubonyemo ubwo uko bashobojwe baraguha amanota yawe n'ibyo ukwiye gushyiramo imbaraga reka ibintu ragize Imana Imana ikurinde kandi nabibarinde abakunzi ba Tent Tent TV tukagushyigikira Imana nk'izi ngizi n'abandi batandukanye ubwo naho utaha mukomeze kugira umwaka mushya muhire kandi Imana ikomeze kubarinda turabakunda. Na hubta. Nyuko.